Cyangwa abana biki giye muri kikinyeshana basigaye basumbije abantu bakuru bwe ni mugabora ni gatumwe ese we ntabyo se mwabagabo ubundi ko mwifata nkaho ntacyabaye ubundi habaye none niba ntacyabaye ndigendeye n'ikindi mwebwe nabajyanye kwa gitifu mwakwicana tugende sha tugende so mutangira ikibazo cyane ye rwose bwana gitifu fite ikibazo ya birumvikana kuko hari ikibazo kuko nago mwaza hano nta kibazo mufite ahubwo nategereje icyo kibazo nahebye bwana gitifu urugo umuceri urahari ibirayi birahari ibishyimbo birahari yemwe cangamo ni nyama nkaha ariko umugore ashaka kwahuka ese ubundi wowe wa mugabo wowe ubona bigenze gucyo wewe wibwira iki ese ubundi wowe madafu wa kumugaba guhahira buri kimwe akagukorera buri kimwe cyose kona twe duhari bacyuza hano kugira utese kandi mada ndi kubona service z'umu gitifu zidashobotse kubigendera none se kumubwira ikibazo cyanyu cyakemutse kandi ariko kazi kandi mugabo ndi kalaho kumvika gitifu reba ntubibona ntubibona rizi mbgasanze ziri kugwana none se shaka ubu turi kwa kanga turi kwa gatandatu nuko rero genda ikibazo cyanyu muzakizane kwa mbere nakora gitifu ihangana uhuza aba bagabo bataza kwicara ariko se mwe wanga mwaje munyihangana umuntu akabanza karuhuka niko wa muntu namwe mumeze nka babagabo banzanye ibibazo by'ingurube zariwe n'imbwa ibindi bikibaho cyo tisigaye ifata akazi gakomeye kagahereza inyanda mwana wabugabo utanuka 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 ndakwiya sinza nubwo kufite suru kubukura mumbabarire nyakuba none se mwakwihanganye mugakemura ikibazo cy'aba bagabo hato bataza no kwicana Ndanye mwabagabo Nibyo bona None se umufata imbaraga zanyu zagakoreye igihugu mukirwa muzi kinisha za bogisingi buri ku kwezi babahemba ngaho Ntayo kandi nta na bogisingi twaturi gukina None se mwabicucu mwabimaraho nimwe mwabigogira Iyo mwirwa muntera umwanya wanjye w'ubusa Nibwira yuko umudamu wanjye nzamwitaho gute Ni umuntu kuri abibungura iki cyangwa badamu banyu baza bakanushaho cyangwa shaho muri kugira bazanyirukane ku kazi Kandi ko ndi kubona ndabona gitifu ari urahamagara kuri police ngo twamukubise Gakubitwa n'inkwa bagatsinze gabo baduhahira bivuge ari kujya se yakumva bivaho vuga kebe gabo baduhahira